Salama bene. Okay. Yesu ashimwe. Salama my nigga. Yeah. Salama my nigga. Yeah. Aha, nabimenye. Panda, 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 panda. Bad boy. Umva se, ejo rero ngo ejo bundi ngo mve muri Kongo batarafunga imipaka ji. Urumva ngezeyo, urumva hari boro nari mfite man ya ice, ariko barambye ati muri y'amadolari man irahenda bya sana man. Toka kule. Nese ndakubwira. Mani wewe sasa kitu wewe. Ndakufere Man, kile wewe- chama cha Mungu. Hapana, umva se, Mimi nilikuwa na mahero. Hapana, Nilikuwa na mahero unakuwa nitafuta na- Kigali, bamezindanganya man, barambeshe barazitwara man ji. Sha man, kitu naenda koze man. Jutuza man, ndabizi wewe man. Urazi kuti ndabizi umfata nk'umufezi man, ntabwo mba ndi kugufera man. Urumva? Uza se tujyane tugende bayaduhe man, sibyo? Yanjye sawa mangahe? Iyawe se? Sha iyawe man, njyewe mfite ya zahabu iri pirate bro. Apa man, ice yanjye man. Nyumvira ji, On, ndabaza. on, on, on. Iyo ni Man. pirate bro, iyi ni pirate. Man, man. OG, OG, OG. Original ntabwo mara ndagatswa wapi we, byihorere man, iyi ntabwo ari original. Njyewe mfite iyanjye naguze amayero. Urumva nayiguye muri Kongo. Sasa reka nkubwire, sibyo? Waba waraguze muri Kongo, waragize iki? Ubu ngubu nibyo nambaye. Waza umbwira iki? Okay, sha nyumvira mu mara ndagatswa. Ariko Yewe man. nakubwiye ngo mfite original, uzaze nyiguhereze ufite mu rugo. Man, Urumva? uzi se? Ariyo nashaka kugura amayero. Ariko man, buriya rero Jonathan sibyo? Ndumva nakata ku kuntu n'iki. Batakibumana man. Tagisi ijye ku mani n'ubunuza bwa bustaff ko mbona bwarabuze man. Ariko se Bwazava hese. Ndabizi se. Ariko buriya man, reka tugire akantu. Agakize. Tujye gushaka indongo. Wishakire se ko mbona zimesha kusekana. Hapana na Zabuze man. Man, niko na mteji wangu. Wahehe se? Wahehe. Ko njyewe uzi ukuntu njyewe numva se ukuntu nsigaye numva ameze man. Man, uzi ko ndabyose man, muji wanjye zaramufashe man, bene minsi zaramufunze sinzi n'ukuntu bimeze. Zamufunze se zyagize. Man, bamufatanye imifuka 5 man ya wigi man, wewe birabarinza man. Zawadi ni unabwira bana mujambiye mama. Hapana, none se man nawe wewe uri muri Kongo man, ko wazumbwira. Nandi muri Kongo nyine njye guhiga ubucuku. Toka. Nawe umuntu arakubwira ngo ngiye ngo ndimo ndagufite, ndakubwira ngo rumwe tuzajye muri Kongo gushaka imari nkwereke imari ifite. Man, amashiki yo boy yari sawa. Abagobyi nanjye ndabyemeye. Ese kabisa. Aya muri Kongo turatwigeze neza nyinshi. Ah, sha wigiye. Yesu ashimwe bene data. Salama bene data. Yesu Kristo. Bakristo bene data duteraniye aha ngaha. Oh, nshingiye ku byanditswe muri Yohana igice cya mbere umurongo wa mbere, haravuga ngo mbere habayeho jambo, hahozeho jambo, jambo yahoranye n'Uwiteka, jambo yahoranye n'Imana. Ufite Zashize n'ukuri kw'Imana, muzagaruke twaranguye izindi. Mablingo. Yo papa. Iko iko wapi bro? Shamani naikosa na mimi. Unakosa sasa hiki kinatokea za wapi bro? Sasa wewe kutabura vipi? The Flash. Bura. We. Ciao. None se G. Yo. Ibi ni wambwira ngo ufite ngo za staff zanje se nari kukubaza se bro. Kareka man ngo ntabwo. None se ko mbona kiza kivugishwa ngo muraho bene data bene b'Imana. What's meaning man? Ntabwo abanza ndadusobanura kwanza nanavuye bundi. Nese ubundi buvuye. Ko mbona ruje ngo wagira ngo waje ari kubyina byina dance dance. Asi bro undi iki kugenza. Se boss, mfite iteye ubwoba. Urayifite? Reka reka. Ndakubwiza ukuri yuko urumva iyi ngiyi mfite niyo mu isezerano rishya. Reka reka uri serious man cyangwa nibyo bindi bya man kutuza. Ako none slang za Ndakubwiza ukuri ko iyi mfite. Man uri serious man apana uri kutuza. Irimo Se boss, nakubeshya. Ase man ngatwereke ngateza. birimo hano se. Eho. Twereke man, twereke twereke. Twereke. Iyi nuyinywa ntaho uri butane n'uwavutse bwa kabiri. Yesu muri abo mwavukanye. Reka, reka. Bahamye bose. Umva se. Wumve. Zana bya Yesu biraza nyuma, bro. Bose izi bose. Umva se. Zana turebe nyine, reka uzi turebe nimba ari uzi zo ko kuko bose- byanyabyo. Ya, babritse bose, ndakubwiza ukuri, izi straight from where? Man, ikitonde. Kongo Kinshasa, papa wanjye. Bana Kongo. Petit, umva se. Kongo Kinshasa. Gukinisha Kutoka abana nkatwe Kongo. sasa, man, witeje ikibazo kimwe cya data, ntugire ikintu na kimwe uzana. Bose, ngewe sinjya nkina n'abakiriya ngo Okay. Petit, ni amafaranga make cyane, ni amafaranga make cyane, ntabwo mbahenda. Tukujya umurira angahe angahe? Tukujya Bose. umurira zose. Aho ngaho muri ama nka 4000. 4000? Vraiment? Aya. Oui. Tukubite gitatu birangiye. Tube de flash, bro. Bitatu byonyine, man, biba bihagije. Ntacyo n'ubundi boss, ndabishe muyambe ngende. Uratwishe, man, cyangwa uri arahira ko utagiye kuturoga, man, bitwe ngo uzanye ibintu bya ahangaha, man. Umva se. We. Sasa tucheza kina mapala. Boss, Tukikutana urabizi, sikia. Urabizi, urumva muri Bibiliya haranditse ngo abakoresha ibiyobyabwenge baba bari kwica, ariko haleluya boss, haleluya. Haleluya dagaza. Amen, amen, amen. Boss, ntacyo upfa kunyishyura. 3000. Nyine. Mupatie tu Amerika. Gusa boss, ndabagiriye neza. Ah. Eh, we. Ntabwo wagenda, man, udafashe, man. Ujya kugenda tudasangiye. Man, ahubwo wowe Jina la Yesu. ufashe ibintu byose wowe, ahubwo fata, ugomba no kubanza nanabikora. Boss, nubwo ducuruza sinjya nuwa, sinjya ndukoraho. A few moments later. Nubwo uri kwimara boss, njye mumbabarire do nubwo. Man, wewe ibintu urimo wowe ntabyo. Ahubwo reka ducane, wowe ibindi bintu tuvuga ni ibiki? Si mwambabariye ba. Mujya kugenda ko tudasangiye, ma. Afite ikibazo cya ndanja kuko mu Mana sinzi ikintu. Nubwo uri kwimana, twebwe muri korali baratubujije, baratubwiye ko umuntu w'urumogi Ubu uzajya kurari hapa, yaka kuna kurari hapa kwa mama. Ni ukuri, batubwiye ko umuntu w'urumogi azajya kwa Satani. Bose mwambabariye. Reka. Ni ukuri kwimana ko ntabwo nzongera, maze munteganye nitahire. Kikahita kirangiza. Sha, Petit yarasaze kabisa, man, umudage nk'ubu yararangiye akahita agira. Uze kizabaho. Amadage nk'aya. Akantu nk'aka ngaka kidabwire kise. Man, amadage nk'anga. Ese ashimwe bene data, ariko mwa abana b'isi mwe, muzi ko isi izarimbuka? Mwe abana b'isi mwe, ni ukuvuga ngo njye Bibiliya inyereka ko, Asa, ubasha kudusakuriza vitu za Imana. Wewe. Ndumiwe mwami wanjye, ngo nzumirwa none, ndumiwe. Ndumiwe, ndumiwe, ndumiwe mwami. Wazibye, wafunze umunwa. Idage ndagaza. Ubwa mbere, man, ubundi umuntu wese ukimara kumva Imana Ako ndakwibwira kubera iyo umuntu bibaye bya mbere ibyo ari ngombwa kwenda kabisa. maskini. Oh, shataka. Tulia, man, utazoea. Man, wowe Zoea, man. bizaza, man, ujye, man, ujye utuza. Bizaza. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Man, irasaze ndagaza. Ako none niyo n'uburyo abyutsemo. Man, bigenze gute aka kanya bisa? Mulamukaje me. Bimeze gute? Tezi. None se. Katakitakaza. Hey, umelamukaje, bro? Uzi ibintu tuba twakakesha. Reka reka. Wallahi. Noneho mu mana wanawe uburyo abyutsemo, ubaye G se bro, ubaye G. Niko mtoto wa Nyamirambo, papa wanjye. Mtoto wa Nyamirambo. Nyamirambo. Amekuwa mtoto wa Nyamirambo. Unaona trip. Mushorope. Yaba w'inyamirambo wanawe. Eh. Ubundi ni ukuvuga ukanyura mu nzu nanjye nishingiye nagukorera césarienne mu maso y'abantu man, ku karubanda. It was at this moment he knew. He fucked up. Césarienne se? Biri sérieux se man, ibintu uri kuvuga ubwo ngubwo uri muri Césarienne bro. Waretse tukiruka man. Tuza abantu, utu ngutu ni utudage ntitugukanga. Reka reka man, ku mahamba surajya. Basi reka nirukane. Urashaka kwirukanka se césarienne man? Nabi cyane. Césarienne. Ya my nigga, Yesu ashimwe. Ya my nigga, Yesu ashimwe. Ya my nigga, Yesu ashimwe.